Reka nongere ngushimire cyane kandi nguhe ikaze udahima kudukurikirana kuri KNOWMAX TV, udukurikira umunsi ku munsi, ukurikira ibiganiro byacu ndetse n'amasomo atandukanye. Ndagushimiye cyane. Dukunze gukoresha ibimenyetso twita emojis cyangwa se ibimenyetso twita nka strikers kuri WhatsApp, kuri Facebook, kuri Twitter ndetse n'ahandi ku mbuga zitandukanye. Ukabona hari imitima itanu itandukanye cyangwa se imitima itanu yanditse mu buryo butandukanye. Ese ibyo bintu bisobanuye iki? Ese kuki umukobwa koherereza umutima umwe akawukoreza mu buryo butandukanye abashatse kuvuga iki? Ese kuki umwe ashobora kohereza undi mutima uteye mu bundi buryo? Ibyo biba bishatse kuvuga iki? Nibyo tugiye kureba. Niba utarakora subscribe, kora subscribe hano kanya kuri KNOWMAX TV, ukore share, ukore like kuri iyi video. Ikindi ukande niyo nzogera yo ku ruhande kugira ngo ujye ubona video zacu zasohotse umunsi ku munsi hano kuri KNOWMAX TV. Ushobora kwibaza rero ngo emoji, ese iyo tuvuze emoji ni iki? Ndakwereka urugero. Hano mfunguye WhatsApp yanjye. Funguye iyi WhatsApp yanjye, ndashaka kukwereka icyo twita emoji. Ibimenyetso byose ubona ahangaha ni emoji, bifite icyo bigiye bisobanuye. Hari ikimenyetso gishobora kuba ari cy'umutwe, hari ikimenyetso cy'umutima, hari n'ibindi bimenyetso bishobora kuba bifite icyo bisobanuye. Arabyo tuzi kugenda turebera hamwe uyu munsi. Uyu munsi turaza kureba itandukano riri hagati y'imitima y'ubwoko butandukanye umuhungu ashobora kohereza umukobwa, cyangwa se umukobwa akaba yakohereza umuhungu. Ese bishatse kuvuga iki? Ese barakundana cyangwa se ntibakundana? Ese hari ikindi bishatse kuvuga cyangwa nta kindi bishatse kuvuga? Ntagiye muri byinshi rero, aribyo nzababwiraho nyuma ubutaha. Reka tubanze turebe ngo ese ijambo emoji ubundi rikomoka he. Ijambo emoji rikomoka ku ijambo ry'Ikiyapani twita e, cyangwa se n'amagambo abiri, rimwe twitwa e ariryo twita picture cyangwa se ifoto, n'indi twita moji risobanuye character cyangwa se imyitwarire runaka. Emoji ya mbere ikaba yaravumbuwe n'umugabo twita Shigetaka Kurita mu 1999, nawe ni umuyapani. Reka dutangire tudatinza ubwo turebe ngo ese izo emoji cyangwa se ibyo nyese dukoresha bisobanuye iki, tubikoresha gute, uburyo bwiza kubikoresha n'ubuhe. Reka dutangire. Ikimenyetso cya mbere ndaza guheraho, ndahera ku mitima ibiri isa naho ibohanye cyangwa se ifite akantu kamwe kameze nk'akaziga gasa naho kayihoberanye. Ibi ni byo ngiye kukwereka ahangaha. Ishobora kuza mu moko atandukanye, ishobora kuza mu mabara atandukanye, ishobora kuza mu mabara atandukanye cyangwa se amoko atandukanye, ishobora kuza ari umutuku, ishobora kuza n'umurindi bara bitewe n'ubwo ikoreshwaho. Nkuko tubibona uko imboga zitandukana bigenda bikoreshwa mu buryo butandukanye. Ngira ngo niyo uri kubona ahangaha mu buryo butandukanye. Iyi rero ivuze iki cyangwa se ikunze gukoreshwa he? Iyi emoji cyangwa se iki kimenyetso ni ikimenyetso gikoreshwa hagati y'abantu babiri bakundana, aho uba wereka umuntu ko umukunda, niba agukunda ariko nawe ukamwereka ko agukunda. Icyo bishatse kuvuga ni iki? Uri kubona tuno tuntu tubiri, kamwe kava ku mutima akajya ku wundi, ndetse n'akandi kava ku mutima akajya ku wundi. Bivuze ngo iki kimenyetso ni ikimenyetso gikoreshwa hagati y'abantu babiri, kigaragaza reciproco cyangwa se kurukundo reciprocated cyangwa se urwo umukunda nawe ari rwo agukunda. Umuntu aragukunda nawe uramukugira ngo umwereke ko umukunda, nkuko nawe akubwiye ko agukunda cyangwa se abikwereka. Nukoresha ikimenyetso gifite imitima ibiri ifite kano kantu gasa n'akagize gute n'akayihoberanya cyangwa se tutuntu dusa naho tuyihuza. Bivuze rero ko iki kimenyetso gikoreshwa n'ubundi hagati y'abantu bakundana. Ikindi kimenyetso cya kabiri turi bukoreshe ni umutima umwe gusa. Hari umutima umwe wonyine noneho dukunze gukoresha. Umuntu ukabona kohereje umutima, umukobwa ukabona kohereje umutima cyangwa se umuhungu kuri message ashyizeho yanditseho umutima gusa. Ese byo bisobanuye iki?
nawe ushobora kuba ugaragara nk'umutuku, ushobora kugaragara nawe mu yindi sura epo cyangwa se n'iyindi bitewe n'imbuga ikoreshwaho. Urugero nko kuri Facebook tujyana tubibona, ntabwo usa n'uwo kuri Google nk'uko bigenda bikoreshwa mu buryo butandukanye. Aha rero iki kimenyetso gikoreshwa n'umuntu ashaka kubwira undi muntu ko amukunda, ariko kabone nubwo yaba atamukunda. Ku muhungu bivuze iki? Ku muhungu niba kwandikiye akaguhereza umutima cyangwa se akaguhereza umutima, iki ni ikimenyetso cyo kukwereka yuko agukunda. Nubwo waba utamukunda, ariko ni ikimenyetso cyo kukwereka yuko agukunda. Umukobwa nawe ni ikimenyetso cyo kukwereka ko agukunda, bishobora gusobanura nko mu Cyongereza ashobora kukwereza uyu mutima akeneye kukubwira ngo I hurt you, I love you n'andi magambo nk'ayo ngayo. Iki ni ikimenyetso gikunze gukoreshwa ku mukobwa muri ubwo buryo. Abahungu akenshi bakunze kohereza ibara ryitwa nka papu, ariko umwe namwe bohereza ibara ry'umutuku, ariko iki ni ikimenyetso kigaragaza ko umuntu agukunda kabone n'ubwo waba utamukunda, bitandukanye n'icyo hejuru. Dukomeje n'ikindi kimenyetso cya gatatu gikunze gukoreshwa muri bi emojis cyangwa se mu mitima umuntu akohereza umutima, ni ikimenyetso cy'imitima ibiri, aho umutima umwe ari munini ndetse undi mutima ukaba usa akaba harimo undi mutima usa n'uwo hejuru, ariko uri hejuru akaba ari wo mutoya cyangwa se ariko gatoya. Ngira ngo nibyo uri kubona ahangaha. Nawe ushobora kuba uri mu mwaka atandukanye, ushobora kuza ari umutuku, ushobora kuza ujya gusa n'umutuku cyangwa se na papo n'ibindi, ariko bitewe n'imbuga zikoreshwa. Ese iki cyo kivuze iki ahangaha? Gikoreshwa gute? Mu by'ukuri abantu benshi bakunze gukoresha ibimenyetso, ariko ntabwo uburyo abantu benshi babikoreshamo ari bwo buryo bukwiriye. Iki kimenyetso gikoreshwa mu kugaragaza ko ukunda umuntu cyane ku rwego rwo hejuru, ndetse unamufitiye ibyiyumvo byo hejuru kuruta uko yabitekereza cyangwa se uko yaba yubona. Mu Cyongereza n'ibyo twakwita kufite warm feelings, love and romance cyangwa se wabaye romantic. Iki kimenyetso rero gikoreshwa n'umuntu kugira ngo cyangwa se ashaka kugaragariza umuntu neza yuko amukunda ku rwego rwo hejuru cyangwa se ari romantic ku rwego rwo hejuru, bitandukanye n'uko yaba bitekereza cyangwa se ushaka kwereka umuntu ko umukunda ku rwego rwo hejuru cyane. Ikindi kimenyetso cya kane rero cy'umutima tugiye kubabwira n'uburyo gikoreshwa, ni umutima usa naho uciyemo ibice bibiri, ariko ibyo bice bibiri bikaba biciyemo hagati cyangwa se mu buryo ubona budafite umurongo ugaragara. Icyo gice ni igice gifite umurongo usa naho ugoramyemo hagati ukuntu cyangwa se ya udafite mbese udafite umurongo uvuga ngo uri vertical cyangwa se horizontal, ntabwo ni umurongo utari straight uhagazemo kabiri. Icyo ni izina ryacyo ubusanzwe cyitwa broken heart cyangwa se umutima wakize gute wajanjaguwe cyangwa se wajanjagutse. Iki kimenyetso rero kigaragaza umuntu ufite ububabare cyangwa se uburibwe bushobora kuba bwaturutse kuba yabuze umukunzi we cyangwa se undi muntu yiyumvamo. Iki kimenyetso ni bwo buryo gikoreshwamo. Umuntu akoresha ikimenyetso kigaragaza umuntu ufite uburibwe cyangwa se ikindi kibazo yaba afite, kuba yabuze umukunzi we, kuba yabuze umuntu yiyumvamo gutyo, ibintu nk'ibyo. Ntabwo rero ari ngombwa ko gikoreshwa n'umuntu cyangwa se si byiza ko ugikoresha aho ubonetse hose. Icya mbere banza umenye ngo gisobanura iki. Ikindi kimenyetso cya gatanu tugiye kubabwira uyu munsi cyangwa se indi emoji ya gatanu, yo ni umutima usa naho ufite akantu gasa naho ari icumu muri wo cyangwa se umwambi mu hagati, cyangwa se twakwita alo. Ntabwo ari umwambi nk'uko wabivuga mu byo busanzwe kuvuze nk'umwambi, ushobora kumva ari ikindi kintu kibi, ariko noneho ni umutima ufite ako kamenyetso gasa naho kameze nka alo hagati cyangwa se nk'umwambi. Uyu mutima rero usobanuye iki cyangwa se ukoreshwa gute?
uyu mutima ni ikimenyetso cyangwa se emoji ikoreshwa kugira ngo umuntu agaragarize undi ko afite strong feelings cyangwa se ko atekereza umuntu cyangwa se ko akunda umuntu runaka ku rwego rwo hejuru. Cyangwa se amwiyumvamo ku rwego rwo hejuru, iki ni ikimenyetso gikunze gukoreshwa muri ubwo buryo. Si byiza rero ko ukoresha ikimenyetso ukubonye kose. Iki kimenyetso cyakozwe mu mwaka w'2010 ndetse kiza gushyirwa cyangwa se kiza gushyirwa mu ma emojis cyangwa se mu bindi bimenyetso mu mwaka w'2015. Gukoresha ikimenyetso icyo bivuze ni ukuba ushaka kugaragaza yuko mu by'ukuri ukunda umuntu cyangwa se urukundo rushobora kuba rwakujanjaguye mu mutima cyangwa se rwakugeze ku mutima, rushobora no kuba rwakugiraho ingaruka cyangwa se wenda tuweho mu buryo bwo rwakugiraho ingaruka, ariko ni ikimenyetso kigaragaza yuko ufite urukundo cyangwa se ukunda umuntu ku rwego rwo hejuru ku buryo udashobora kubyumva. Hamwe ukunda umuntu ukageraho ukumva ko umutima ushobora kuba wajanjaguritse cyangwa se mu bundi buryo. Ikimenyetso ni uburyo gikoreshwamo. Ndabashimiye cyane rimwe se mudukurikiye kuri KNOWMAX TV uyu munsi. Niba utarakora subscribe, kora subscribe kano kanya, ukande iyo nzogera yo ku ruhande kugira ngo ujye ubona amamenyesha kubwira ko video yasohotse umunsi ku munsi hano kuri KNOWMAX TV. Ikindi ukore like kuri iyi video ukore share, kandi ngushishikariza gukurikira video z'ubutaha aho tuzatukugezaho emoji zose cyangwa se ibimenyetso byose bikunze gukoreshwa, aho tuzabibasobanurira mukabasha kubimenya cyangwa se mukabasha kumenya ko bikoreshwa. Ndagushimiye cyane. Mbere yo gukoresha ikimenyetso banza umenye ngo ngiye kugikoresha gute. Ndagushimiye cyane. Kura subscribe, like, share ndetse udonetereze muri comment kugira ngo tumweze kubana. Murakoze cyane.